Yes, reka nongere gusuhuza kandi nkwifurize kugubwa neza ukomeza kubana natwe umunsi ku wundi mu hekaniro rw'amakuru ndetse n'ibiganiro bya siporo tugutegura ndetse tukagugezaho umunsi ku wundi. Ni byinshi cyane turebera hamwe biba biravugwa mu mupira wacu w'u Rwanda mu nguni zose zigiye zitandukanye, twaza kuba tukubwira ngo bimeze bite, ese ni aya makuru agezweho. Niyo mpamvu rero amasaha nk'aya ngaya uraza kuntiza iminota mikeya cyane turebere hamwe amakuru agezweho mu nguni zigiye zitandukanye z'umupira w'u Rwanda. Rwanda Premier League icyiciro cya mbere cyasizweho akadomo, gishyirwaho akadomo ekipe ya Pere Football Club ariyo iyoboye urutonde rwa shampiyona n'amanota menshi cyane agera kuri 33, ndetse ekipe yigwa mu ntege nanone kandi nayo ikaba iyirusha amanota agera kuri 2 iyo nyina. Ama ekipe ane ya mbere uko akurikiranywe nyine na amanota makeya cyane, imwe itakaza indi ihita iyinyuraho. Ni byinshi biraho biravugwa rero muri ekipe ya Sport nyuma yo gusoza fazare iri ku mwanya ubuyobozi bw'iyi ekipe butishimiye ndetse n'abafana bayo ku mwanya wa kane rwose n'amanota atari meza. Abakunzi b'iyi ekipe bakomeje kugenda basaba umutoza Mohamed Wadengo ko yakurwa nyine muri Rayon Sport ngo Rayon Sport ikazana abatoza bagiye batandukanye. Gusa nyine iyo ningingo ukwako tugomba kuganiraho mu nkuru yacu irimo kugenda ikurikira, kuko abatoza bo ni benshi ngo bifuza kuza gutoza ubururu n'umweru. Kugeza na n'izi saha ubu hari abatoza 30 nanone kandi bamaze kwiyongera mu bandi benshi cyane basabye kuza gutoza ekipe ya Rayon Sport. Ekipe ya Rayon Sport iri gushaka uburyo bwose ibonamo abakinnyi bakomeye cyane kandi b'inkingi za mwamba. Gusa nanone Verite TV sibyo tugiye kwibanda, uko tugiye kwibanda kuri iri tangazo Rayon Sport yamaze kugenda ishyira ahagaragara ndetse binyujije ku mbuga nkoranyambaga zabo iza kuba ibimenyesha abakunzi bayo ndetse aba Rayon cyangwa se abafana ba Rayon Sport bamaze gushima imikorere y'imbuga nkoranyambaga ya ekipe ya Rayon Sport. Ndetse kandi nanone kandi ibyo utabonye ku mbuga nyambaga za ekipe ya Rayon Sport urajya ubikura hano kuri Verite TV, kuko tugera indani tukabazanira ubwino buhari. Bityo rero ibyo biraza kugutera gukanda subscribe kugira ngo dukomeze twibanira umunsi kundi mu makuru ndetse n'ibiganiro tubategurira umunsi kundi. Ababana natwe mumaze kubimenyera ko nta gihe muzigera mwicwa n'irungu cyangwa se ngo mubure amakuru agezweho muri ekipe yanyu mwihebeye kandi mukunda muri benshi. Ubwo ndavuga ubururu n'umweru, se ko mbona murera igiye kuzaba ari ekipe ikomeye muri retour mama mia. Reka tubyinjirane ndetse turebere hamwe ibyiri tangazo muri iyi nkuru yacu. Ntabwo tugiye kurebera hamwe ngo transfer ngo kanaka yaje, ahubwo tugiye kurebera zimwe mu ngingo ziremereye cyane ziturutse mu buyobozi bwa ekipe ya Rayon Sport. Itangazo rya mbere ariko ntabwo turajya kuza kutangazo nyine rya kabiri, reka tubanzirize kuri iri ryoroheje. Gusa umukunzi wa Rayon Sport ugomba gutega amatwi ndetse ugafata n'agakaramu kandi, kuko turaza kuba tugeze kutangazo rikurikira. Reka mbanze nkubwire ko rero ekipe ya Rayon Sport yavuze ko hari abashaka kwica isoko ryayo ryo gucuruza umugati wayo witwa Gikundiro Bread, nyuma yuko umwe mu bakoresha urubuga rwa X Goes ari Twitter atangaje ko umwana we yahawe umugati wapfuye ukamurwaza. Reka nkubwire ko rero uwitwa Egide Tuyishime yanditse kuri Twitter ko iyi ekipe yatanze imigati yapfuye ku kigo cya GS Kabusunzu, bigatumwa umwe mu bana be bahiga nyine ngo bahiga ngo barwara ngo arwara. Rero uyu yanditse kuri X ubutumwa ariko yaje gusiba nyuma agira ati mutabare, Rayon Sport Gikundiro Bread yatanze imigati ipfuye yashaje nk'uko mubibona, bayitanze yarabaye expire tariki 3 z'ukwezi kwa 12 bayiha abanyeshuri ku kigo cya GS Kabusunzu. Imigati yaraboze abana batangiye kugira ikibazo. Uyu yavuze ko hari abana ko hari nabandi bantu babiri ngo bamubwira ko nabo nyine bazanye imigati yashaje ndetse ko nabo bagize ikibazo. Uyu mugabo rero yabwiye Radio Fine FM ko asanzwe afite abana 3 biga kuri kiriya kigo, gusa umwe muri abo ari we wadurwaye nyuma iyo kurya uwo mugati washaje nkuko n'amafoto yashyizwe hanze ngabigaragaza. Reka nkubwire ko umuvugizi wa Rayon Sport Ngabo Robin yabwiye Fine FM ko ibyatangajwe na Tuyishime babibonye ndetse byateye impungenge ndetse bahita batangira gushaka ukuri nyako. Reka nkubwire ko rero mu magambo yavuze ati ku mugati nyine yavuze ko umugati warangije igihe tariki ya 3 ntabwo byashoboka, ntabwo ari byo. Kuri tweet yakoze yavuze ko wataye agaciro tariki ya 3 abonye abantu bamubwiye ko abeshye
yabeshye agaruka avuga ko itariki itagaragara neza ngaho nyine ndakubwira ko ngabo yavuze ko icyo uwo mugati wari upfunyitsemo ari icya Rayon Sport ariko uyu mugati wakozwe tariki ya 8 Ukuboza ati ntabwo wakorwa tariki 8 ngo ngo urangire tariki 6 umugati wagombaga kurangira ejo kuwa 13 Ukuboza ntabwo byaba ikosa ryacu ko waba warapfuye mu gihe itariki ugomba kurangiriraho itaragera uyu yavuze ko nyine uyu yavuze ko bababajwe nyine ati babajije ubuyobozi bw'ikigo cyakabusunzu bavuga ko batazi uyu tuyishime gusa hari ibivugwa ko abana be ari ukuri bahiga yavuze ko bagerageje kuvugisha uyu tuyishime ngo baganire abahe amakuru ababwira ko yavuganye n'ikigo babajije ubuyobozi bw'ikigo buba nyine buhakana ko utamuzi ndetse atigeze abavugisha amagambo yagize ati nta kibazo na kimwe cyabaye rwose ni ikibazo cyazanywe n'uwo muntu kugitike uyu muvugizi yavuze ko nyine mu munsi mu minsi ishize hari abantu bakoresha X yahoze ari Twitter ati basabye ko equipe ibaha akazi ko kwamamaza uyu mugati ndetse bashyiramo equipe nibyanga nyine bashira ati bashyiramo equipe nibyanga bazagisha nyine uwo mugati ati rubanda nyine nabasabye Rayon Sport ko bayabamariza ngo byango ngo nibyanga ngo bazangisha uwo mugati rubanda mu magambo yagize ati ibyo bije bikurikira kuba hari abantu biyita aba influencer abavuga ari kijyana abo kuri Twitter bagiye baduhamagara mu bihe ngo bitandukanye mu cyumweru gishize batubwira ngo muduhe amafaranga tubamamarize kwamamaza umugati wanyu bigendanye n'uburyo twahisemo gukoresha wasanga gukorana nabo byari bitaragera rero badukoreye treat ibiganiro nyine ibikangisho batubwiye nyine batubwiye ngo nimutabikora turakora ubukangurambaga bwo kurwanya nyine bwo kurwanya uwo mugati ndatekereza ko ariyo yatangiye rero byanashobokaga ko bafashe undi mugati bakawushyira muri ambaraje yacu kuko nta foto igaragaza ufu nyine afungura ngo bigaragare neza ko ari umugati wacu urimo imbere rero kuri iyi saha cyangwa se uyu mwanya biravugwa ko Rayon Sport yatanze iyi migati kuwa kabiri imwe abayobozi barayirarana kuwa gatatu aba aribwo itanga ari nabwo ari na umunsi wari kurangiriraho byinshi bikomeje kuvugwa ko ari nyine bikomeje kuvugwa ariko Rayon Sport ivuga ko umugati wabo wujuje ubuziranenge ari yo mpamvu buri munsi bari gucuruza arenga ibihumbi nyine bari gucuruza imigati irenga ibihumbi 8 Rayon Sport yakoze cyane rwose yaciye impaka ndetse inatangariza abakunzi bayo imigati bariho baracuruza umunsi ku wundi reka twirukanke mbere uko wenda tujya muri twa team news cyangwa se tumwe mu dukuru dukiya cyane turimo turavugwa muri equipe ya Rayon Sport reka nkumbye ko equipe Rayon Sport nanone kandi yamaze kubisohora itangazo imenyesha abakunzi bayo imikino izakira muri returu aho ku itariki ya 12 z'ukwezi kwa mbere izaba yakiye nyine bazakina na Gasogi tariki ya 19 z'ukwezi kwa mbere bakine na Gorilla tariki 19 tariki 20 nitera tuzu kwa mbere bakira amagaju twekeje mu kwezi kwa kabiri tariki ya 4 kwezi kwa kabiri bazakira bazakina na Marine tariki 11 kwezi kwa kabiri bazakina na Police tariki 17 kwezi kwa kabiri bazakira na Etoile de l'Est tariki 23 kwezi kwa kabiri bazakina na Musanze Football Club mu kwezi kwa gatatu tariki ya gatatu bazakina na Sunrise tariki 9 kwezi kwa gatatu bazakira APR ndetse nyine bazanakina nayo ngiye ko tariki 30 bazakina na Mukura Victory Sport ubwo muri yafite agakaramari kugenda arandika reba imikino azitabira
Apere football kre nyine mu kwezi kwa kane ngo niho bise tujya bazakina imikino itatu yonyine tariki enye bazakina na Etincelles tariki ya 21 bakine na Bugesera tariki ya 27 bakine na Muhazi nanone kandi mu kwezi kwa gatanu tariki ya gatanu bazakina na AS Kigali tariki ya 11 bakine na Kiyovu Sport ni ngucho faze returu ya Rayon Sport ikurikiranye izindi team news zari nizihe yuko Rayon Sport igomba kurangizanya na barutahizamo bakomeye cyane bivuga ko bagomba kuyizamo hari imizina riremereye cyane rekambe mbaciriye ku mayange bareyo hari izina riremereye cyane ry'umukinyi witwa Mohamed Diabate ukina muri Gabo ariko ni umunyamari biravugwa ko agomba kuza muri equipe ya Sport ubwo nyine mboniye ko bararikira inkuru yacu ribuze kugenda ikurikira kuko turaza kubitindaho ndetse tubigaruka mu buryo bukomeye cyane tuze kuba tukubwira ngo bimeze bite mu ngingo ziremereye cyane nyine turibuze kugenda tubagezaho mu nkuru zacu ziribuze kugenda zikurikira uyu munsi nibyo twari tugambiriye Rayon Sport yanyomoje nyine bashaka kwangisha imigati yabo abakunzi bayo ndetse nanone kandi sohora uko imikino 15 ya phase retour izabikurikiye kiri naone tubabwiye uyu mukinyi bivugwa ko ugomba kuza muri equipe ya Rayon Sport wena turakomeza mumenye ko tugenda tubatangariza aho ibiganiro bigeze ntabwo twabeshya ngo bigeze hana kuko ntabyo tuzi icyo tuzi yuko iryo zina tumaze kubirabwira Mohamed Diabate umunyamari ari haravugwa muri equipe ya Rayon Sport ndetse bivugwa ko ngo nibiganiro byaba byaratangiye gusa mube mutwanganiye gatoya turiho turabashakira ubwino